Reka tubifurize amahoro y'Imana, abakunzi ba Pamakiyo TV mudahwema kutugaragariza ibyiza, urukundo ndetse n'ibyo tubasaba ko mukomeza kugenda mubikora, ari ibitekerezo, subscribe, like ndetse na share. Ibyo byose ni ibintu biduhereza inkunga ikomeye cyane, big support. Rero kuri uyu munsi twabazaniye inkuru, ni inkuru iri kugenda icaracara hirya no hino mu binyatangazamakuru bigiye bitandukanye, ari ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku mateleviziyo agiye atandukanye. Iyo nkuru nta yindi rero, ni inkuru y'umuhanzi The Ben ndetse na Meddy, aho abakunzi babo cyangwa se abakurikiranira ibikorwa byabo hafi babasabye kuba bakorana ka collabo cyangwa se bagakorana indirimbo kugira ngo barebe ko byanyura abafana babo. Iyi ndirimbo rero ikaba itegerejwe n'abantu benshi, bikaba bivugwa yuko ari indirimbo yakozwe ariko ikiri muri studio, irimo inonosorwa, bayikorera icyo bise mastering ndetse n'ibindi byose byuzuye kugira ngo ibashe kujya hanze ari umuzigo utunganye. Ni indirimbo rero bivugwa yuko izitwa Lose Control, bikaba bivugwa yuko iri gukorerwa muri Monster Record. Ni indirimbo rero dutegereje turi benshi, aba bakunzi ba muzika, aba bakunzi b'aba batipe cyangwa se aba basore bayitegereje ari benshi. Rero ni indirimbo gusa dutekereza ko izaza iri kubikora neza, kuko ubundi ubusanzwe aba basore ni abasore bameze neza cyane, tutatinya kuvuga ko bahagaze neza muri muzika yo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo muri rusange. Icyo tubasaba rero ni ukujya mudushyigikira mugakora subscribe. Tubibutsa yuko iyo ukoze subscribe uri mu bantu ba mbere babona inkuru tuba twapostinze, cyangwa se inkuru iri breaking news cyangwa se inkuru iri update igezweho. Ya mbifuriza amahoro y'Imana rero, yari the man himself, Chris J, ubabifuriza amahoro y'Imana. This is Pamakio TV, keep in touch, yeah.